ndabasuje mu izina rya Yesu inshuti zanjye mwese arabo tuziranye arabo tutaziranye mwese ndabasuhuje. Imana ibaho umugisha kuko mwahisemo iyi chaîne, ko mwahisemo gukurikirana ubutumwa butambuka kuri iyi chaîne. Nitwa Claudine, njyewe wakareye iyi chaîne. Mu by'ukuri nkereye iyi chaîne numvaga mfite navuga ko ari zero, numvaga mfite ubushake bwinshi, numvaga mfite ibintu byinshi byo gutanga, ibintu byinshi byo gupataja abantu bose bazankurikira. Numvaga mfite ibintu Imana yashyize ku mutima wanjye. Ndibuka ko igihe kimwe nasomye umurongo uri mu Bakorinto uvuga ngo Imana ngo ni nyiri ihumure ryose, ngo duhumuriza mu makuba yacu yose kugira ngo natwe tuzahumuriza abandi. Wow. Rero naje gutekereza ndavuga hari ihumure ryinshi Imana yahaye ubuzima bwanjye. Hari ibintu naciyemo kimwe nuko nawe wabiciyemo ukabisohokamo ugakuramo ihumure ryinshi. Hari ihumure nabonye, hari inkomezi nabonye mu buzima bwanjye. Naje gutekereza ndavuga kuki ntazitanga. Ese Imana yazimpaye kugira ngo nzicarane, cyangwa se yazimpaye kugira ngo nanjye nzazitanga? Rero nagira ngo ubwire ni igihe cyanje nawe. Ntago ari ngombwa gutekereza ngo ndakora ngo ibintu bihambaye, ngo ifuke mba populaire, ifuke abantu bamenya, ifuke mba umuntu uzwi, umuntu uzi kuvuga, umuntu w'intyoza. No, ndakubwiza ukuri uko umeze kose, waba uri umuntu wisuzugura, waba uri umuntu wumva utari intyoza mu kuvuga, utazwi cyane, umuntu utarize amashuri menshi, ufite ikintu kiri specifique muri wowe, kuko Imana idukira turi unique, buri wese ni unique. Ufite ikintu cyihariye muri wowe society ikeneye. Kandi rero reka nkubwire, iyo niyo tara Imana yavuze ngo umunsi wanyu izatubaza ngo itara naguye wayikoresheje iki. Rero reba icyo kintu ufite abantu bakunda muri wowe, icyo kintu ufite. Ushaka kuba uri umuntu uzi gusekera abantu, ushaka kuba uri umuntu uzi gutanga affection. Hari abantu bababaye, hari abantu bakeneye ko abantu babasekera tout simplement. Ukabasekera, ukabereka urukundo. Ushaka ufite ibintu utanga, ufite inama. Rero nagira ngo ubwire ngo ni igihe cyo kubikora. Nagira ngo witinye, kuko nanjye natangiye nitinya numva nta kintu ufite. No, kuko ntago nzi umunsi wanjye, ntago nzi umunsi nzavira muri iyi si, ndetse n'impamvu nta kintu nakoze. Rero kimwe mu bintu numvise nshaka gupataje cyambere ngira ngo iyi niyo video ya mbere nkoze iri live, iri visuel. Ubundi najyaga nkora ama video ari designed ku buryo njyewe ntagaragara kuri kamera, nkakora ibishoboka byose singaragara kuri kamera. Ako umunsi niyemeje kugaragara. Rero hari ndibuka njyewe namaze igihe kinini mu itorero, juste naramenye Imana, narakishijwe, ndi umugenzi ujya mu ijuru, ariko ntazi gusenga, ntazi gusoma Bibiliya. Ninkubwira ngo nabona ari nzi gusenga ntutegeze ko ntajya gusenga. Najyaga gusenga, najyaga muri veille. Ndibuka ko ngiye buri vendredi, uko byagenda kose niyo nabaga naniwe mvuye mu kazi bimeze gute, ndibuka ko nararaga kuri Zayoni kuva saa 3 za nimugoroba. Abantu bararaveye barabizi, kugeza mu gitondo. Nari mfite ubushake, narasenga. Ariko ndaza kukubwira ahantu ikosa ryari riri. Impamvu ndi kuvuga ko ntari nzi gusenga, ntari nzi no gusoma Bibiliya. Rero igihe cyarageze biba ngombwa ko mpindura ubuzima, biba ngombwa ko ntakigira access ku itorero kuko nagiye kure yaryo. Donc mbaho ubuzima ntafite itorero, ndi kure y'itorero. Naje rero no guca mu buzima bwari bungoye, nkuko ibyo ni ibintu bizwi. Hari ibintu umuntu ageramo bikangoma ko ushaka Imana kurusha uko washaka abantu. Rero nanjye byabaye ngombwa ko nshaka Imana. No gushaka Imana rya toro sindifite, baba intercessor, babantu bakoraga twakoranaga intercession, haba hari ngo bamfashe juste ngewe. Aho rero niho byabaye ngombwa ko nshaka Imana kurusha uko nayishatse. Niho naje kubona ko ntago nasengaga,
niho naje kubona ko dogu nari ndi mu kigare nkuko nzi ko abantu benshi mu mbabare iyi video muha agaciro abantu benshi barasenga mu kigare, ariko iyo igihe kigeze ugahinyuzwa ukajya ahantu cyo kigare kitagihari, aho ngo nugaragara univuriho igipimo uriho. Nanjye nashyizwe ku munzani nsanga nago nshyitse, nashyizwe ku munzani nsanga nago nshyitse. Ndasaba kubabwira icyankomeje gusa amaze igihe kinini ndi mu kigare ntazi gusoma ijambo ry'Imana. Ushaka gutekereza ko uzi gusoma ijambo ry'Imana, simbizi, nzagenda ngerageza kubivugaho gato kuko Imana yampaye ihumure. Inshuti zanjye, Imana yampaye ihumure, ntabwo nzi ukuntu nabibabwira kuko naciye mu bihe numvaga nta muntu n'umwe ushaka kunyemura ikibazo nari mfite, haba umugabo wanjye twashakanye, haba inshuti zanjye zinkunda cyane, abavandimwe, nta kintu bashaka gukora usibye Imana. Usibye Imana yo iri alpha ikaba na omega, yo igira ijambo rya nyuma ku buzima bwacu. Ntago rero ndibuze gukora video ndende uyu munsi, juste byari kugira ngo mbaye nka introduction, ariko ndagira ngo ubitekerezeho bino bintu. Nimba usenga mu kigare, inshuti yanjye, ntabwo umuntu aba azi future ahantu izamujyana. Hari igihe ugera ahantu utagifite rya torero. Ni byiza kuba mu itorero, ni byiza kubana na bashiki bacu n'abasaza bacu bo mu itorero, tukaba muri community. Irafasha, bituma n'umuntu asubizwamo imbaraga ntiyigunge, ariko ndagira ngo mbabwire ngo ntibikagarukire aho ngaho, ntibikagarukire aho ngaho, kugira ngo wumve ko ari bwo buzima, wumve ko ni byiza, biraryoshye, bimeze neza muri korali, bimeze neza muri protocol, bimeze neza, bikagarukira none se nushyirwa ku gipimo ukajyanwa kure y'abo bantu, ukagera n'ahandi hantu utari bubone itorero, bizagenda bite? Nzakora indi video izakurikiraho, nzababwira ibyamfashije, nzababwira ukuntu ntarinzi ukuntu Imana ivuga uno nsigaye nzi kumva ijwi ry'Imana, nzababwira ukuntu nategerezaga ngo umuhanuzi arambwira icyo Imana iri kumvugaho rimwe na rimwe, kubera ko ntabwo ubura isiri nimba ibyo ari kukubwira ari byo, ugasanga uravuga eske ni Imana yavuganye nanjye cyangwa ntabwo ariyo. Ubwo buzima nabubayemo, nyamara Imana nawe yakuvugisha, Imana yakubwira wowe ubwawe idaciye ku wundi muntu, igaca ku wundi muntu ari nka confirmation irimo iraguha. Nzababwira uburyo namenye gusoma Bible, birashoboka ko nawe utazi kuyisoma, bizagufasha. Nzababwira uburyo nari nzi gusenga nasengaga nabi, kandi nzi ko icyo ari ikibazo cy'abantu benshi. Ndabashimiye rero, nzabakunda cyane. Imana yo mu ijuru ibaho umugisha. Wowe wahisemo neza, wahisemo ino sheni. Imana mu ijuru.